Ipasi nawe ritere. We Nadine, ve hano. Nadine, ntabwo wumva kandi ungeze nagucapa urushyi, waje ukumva. Ese waje ukumva? Karame mugabo mwiza, ntabwo nari nakumva. Ariko igihe mba naguhamagariye wari urihe? Ase mugabo wanjye, hano haba hari akazi kenshi, urabizi nta mukozi dufite. Uba wumva nabigenza ute? Ukabikora ibyo ibisabwa gukorwa. Ngambwira icyo wampamagarira. Iriya shati yanjye cyangwa ikote kutabiteye ipasi? Ase ubu ko wowe kuyitera, ko nta mukozi tuba dufite, n'akazi kose kabaye kari hano biba bikunaniye? Reba nawe uzataha iwanyu. Ah, nawe jya ureka gukabya, ahubwo ngagenda ujye gushaka umukozi. Uzashaka umukozi wayo umfasha nanjye nguterere ipasi. Ariko wa mugore we, reka manze nkubaze. Ubundi abandi bagore bagomba gukora imirimo yose uko yakabaye, ariko wowe ubyutse wiyicare, ntacyo witaho. Ah, urabona imirimo yose iba iri hano, uri kubona nzayo ngatera ipasi, urugo wicaye, uzajye kunshakira umukozi none. Baje kubyimbisha umutwe. Ntabwo ari ukubyimba byimba ibyimba ibiki, ushaka umukozi azajya abigukorera. Nta kibazo, ubwo ngo ndaje. Sawa. Urandeba iki se? Kureba si iki, ushaka umukozi ugaruka hano umuzanye. Nama rero uri kuzana. Umuzanye. Ko umugore mbona yakaze aransunitse se, umukozi ndamukoreye noneho ra? Koma n'izuba ryacanyera, uyu mujyi kubonamo akazi ntabwo byoroshye. Urashaka tumamagare iki? Ni akazi se. Agaki? Akazi ko gukora. Se nkaho wakora iki? Ibintu byose. Cyo ni akazi mfite mwana. Njye akazi kose nagashobora. Ahubwo reka nigendere. Ese bosi, wakumvisha ko numva umbwira nabi? Njye nshaka akazi. Akazi? Umuntu wambaye gutyo ni akazi yabona tu? Ese inkweto nizo zikora cyangwa wakora amaboko? Okay, akazi karahari, ariko nakujyana madamu wanjye akareba ko nyine mwavugana. Mabuja afite nyashare? Ntangira iki? Nyine turi gukorana n'umuntu ufite nyashi, nyine atuma nyine ibyo ureba akazi kakihuta bosi. Ko niba utiba. Bosi, ntabwo niba ntukeka ibindi tu. Wowe ko utazi uri mu biki? Saka kabosi ko mbona gafite amahane, nako gafite neza, ariko ninadashobokana nawe nzashobokana na mabuja. Ariko abantu bari umubosi udapima ibiro 45 ankange koko n'ibitendo nakoze, ariko njye nawe ni mbirimbiri. Ubusa nawe kandi akazi karawe. Wa mugore we, ibyo byose ni ugutukana kuva kuwa mbere kugeza ku cyumweru. Ariko asigaye gukora ikirere kuntu imirimo iba yanyishe, ni umukozi se basi uzanye? Ariko manzi ufite urugamba rwo kwasa. Nimba nta mukozi uzanye, isubire rye kumuzana, ndambiye kuzajya nkora imirimo yose yo mu rugo. Uri serious? Uzi ko amagambo yawe uhora uvuga wagira ngo uba uri kugabo bazajya. Ndakwemera mugabo, usubire rye kuzana umukozi, sindi umukozi, ntabwo wanzanye hano ngo mbe umukozi w'urugo. Wabikoze se? Ubwa ibyo ubimenye. Ntabwo nawe se wacitse amaguru wajya kumwishakira? Abanyu ubwo nawe noneho turaya tugabana imirimo yo muri uru rugo. Ni mu gihe utarazana umukozi turayigabana. Wa mugore, ndakwiyamye, mpamvu ni uko nateye ntabwo. Jesus! Abo ntabwo ibyo kurwana byari birimo, umukozi singurira namuza. Ariyo se ko nari kumuha? Bashaka do ubu uzongera kumbaza. Bosi, nanjye. Ah, noneho ndabona bikubise agashyi. Okay, uyu niwe mabuja ushaka ugiye kuvugana, uzajya urafura, uteke, utere ipasi, uri kunyumva sha? Akazi ko nzagakora n'aya mabuye bosi, nzagakora tu. Mbese mu byo nzaguhembera n'amabuye arimo? Oya neza, ariko ndi kubona hashagariye rwose. Bashaka ugabanya ibibazo nk'ibya ikirere. Oya bosi, ariko nawe ndetse ni wowe uzabikora birakubangamiye, nzakora akazi. Jya mu kazi kawe, nanjye ndekera akazi kagenze njye nzaza. Okay, rero nawe umukozi uramubonye, nizera ko kutazongera kunzanaho ibigambo nk'iby'abakecuru bashaka. Okay, nta kibazo, gasubira mu kazi, ndamushakira ibyo akora n'ibyo ndamutegeka. Ngomba ashaka do. Yego, Sigarana boss. na mabuja. Oya boss, nta kibazo, ndamwitaho. Umwitaho ni nyoko. Oya se boss, nyine njye aranyereka ibyo nkora, nanjye akazi nkakora. Hari ibindi ibibazo biri hano n'ibi, njye akazi ndagakora, boss. Jya mu kazi kawe. Kandi ndashobora. Ngaho nta kibazo, ngomba nkwereka ahantu. Yego mabuja. Ase ubwo uba winjije inkweto hano, uzi ukuntu amasuku ya hano? Njye uzajya uyakora. Kuramo, usanze nawe. Ubwo ugiye kuvuga ngo mba nakandagiye imineke na voka, nibyo wari ugiye kuvuga n'ubu. Ko ugiye kwicara, icara hano hasi rwose. Icara hasi. Umva rero mubwire wa muhungu, akazi kaba hano, uzajya ubyuka saa 12, urumva, uteke breakfast kugira ngo tubone kujya he, kujya ku kazi, uri kumva? Ureke. Ese ubundi bakuzanye gukora siporo, umwana ikintu uzi gukora? Ureke. I don't want peace. Ibyo. Okay, ni ifunguro rya mu gitondo. Noneho nusoza, urumva, byose byose uzajya ubikora, ukore n'imirimo yo mu rugo isanzwe, turumvikana? Ubu mabuja nzabikora. Sarani yaguhagaye mbere nimugoroba ndakwereka aho urara. Mabuja, ariko harimo ikabutura zanjye nabumbanaga amatafari. I don't want peace. Jya gutangira akazi. Ese mabuja, nose kuri nyashi zawe nta kazi ufiteho? Iki kigenga ngo ni boss gifite inkweto rimwe, nzajya icyana cy'intare nitumara kumenyerana nzayivanamo ndagaswe cyangwa nibe nyijyane mu cyaro. Ariko cyangwa hari abandi babana mu bakorana ku kazi, kandeka kubyivanamo mu bintu byawe. Ase ubwo igihe wogereje aya masahani, uracyoza amasahani? Mabuja, mama. Igihe nakubwiye ngo woze amasahani, uracyoza amasahani? Ngiye gusoza. Gira vuba vuba, umuntu wanjye igiye kuza arambwira. Eh, murumuna wawe? Gira vuba. Ndaje mbikore, mabuja. Sawa. Aha, umwana avukana na mabuja ntasanga afite nyashi nk'izamuza, ntabwo bwahomoka, umva, ntabwo byakaka pe. Hano. Umeze ute se? Sa ni meza. Ugeze sawa? Sha ndagukumbuye, nta kibazo, ukanze mbwira umukozi aza gufungura. Nari. I don't want peace. I want problems. Mabuja, murumuna wawe nguyu yaje. Sa ni karibu nyine hano mu rugo. Turakwakiriye, umukozi aracyatetse. Mu rugo se bameze, amakuru ya mama, papa? Sha, mu rugo bameze neza, ahubwo se hano mumeze gute? Sha tutaho, umugabo wanjye ku kazi, tumeze neza nyine, nta kibazo. Ariko sister, kariya kagabo kareshya kuriya? I don't want peace. Reka, mukobwa, uracyari umukobwa, ndamukundira amafaranga yawe nayo ntayarifite. Mva, ndeka no kuri njye ko mva amafaranga nagakurikiyeho yose yarashize, nta n'amwe afite. Ah, cyangwa warebaga kakugurira birabera kugira ngo gafite amafaranga. Nanjye ngo karayafite, ariko mva, habe yose Sha, njye nahita nkigendera. Umva, inama ugira, yewe nawe uri umukobwa uzashaka. Umugabo w'ibiraha, yego. Umva, witoreze umugabo utamusebya, nubwo yaguriraga ibiraha, n'ubu ngubu turavugana. Ubu se uriya ni umugabo? Ni umugabo. Witoreze umugabo mukwerekana. Ibyo reka tubireke. Utamusebya rero umugabo. Yego nyine. Ubona munaberanye da. Amafaranga yacu yashize. Muzamugendana wagira ngo. Aha, simbiyumviye, simbiyumviye. Muri kuvuga ngo ikirere. Sanze se tuvuga. Umva mbabwire, umva mbwire wa mugore we na murumuna wawe, ndabiyumviye, ndabiyumviye. Rero nzane. Ndabiyumviye. Ariko ni gutyo wakira umushyitsi? Wowe kutamwakiriye? Jesus. Amafaranga yose kandi wa mugabo ndakwiyanga. Ariko man, wowe kuki I don't want peace. Muri serious? Usigaye unamenyera. Umva mbabwire rero, ayo mateka ari muri uru rugo wapi, ntabwo yashaka. Utubwira iki? Ntayo nshaka. Utangiye kuzajya inkubita, eh? Ndamubwira urasubira iwanyu. Ugeze aho utusigaye kuzajya inkubita na murumuna wanjye aho. Ayiwe, mwitonde. Umva, turarebana. Ibyo zose turi kurebana. Nyamara turahangana. Cacaka. Ariko se njye narakubwira ko akagabo ni ak'amafuti, nuko ukareba, ukareba ukuntu kareba. Manza ariyo kuboshya cyangwa siko. Turakwiyamye. Murambise, nanjye ngiye I want problems always. Ntabwo agasuzuguro kawe, wa mugabo. Ngiye kubakubita. Arwaye igicuri, bari kumuvura akamuga. Mutajye kunjomba inzara. Yewe. Sha, uretse nze mwereke. Ari gukubita, ndukubita ndera, reka n'amafaranga. Ako wabaye uretse nkakwereka. None duhangane. Magana nawe ngiye kubakubita, gerageza. Nkoraho se, nkoraho, nkoraho. Kandi nagukubita. Nkoraho nkwereke se. Kuko buriya nitonda. Nkoraho nkwereke urebe. None se ubwo kuba bari guteza akavuyo? Wahagaze hamwe. Kuba bari guteza akavuyo bagatuma umuntu atiryamira, bimeze bite? Nkoraho hamwe nkwereke. Nta kuntu wahamagara polisi cya bose bakagikora n'ubundi ko kimbangana, kigatuma mabuja tutagira tutamena hano nta phone ufite. Hamagara hajya ngo ni akanyenyeri. Gira vuba, kariya kantu nza atakamwasa mu. Gira vuba mama, gira vuba. Niko ubundi turavugisha bosi, njye ni kuvugisha ndungukira he? Uzamurukira, ntabwo uzongera kwishyura hano, nijye nzaba ndi nanyoye, ntabwo uzongera kwishyura. Ikindi cya kabiri, uriya mukobwa uvukana na mabuja nkamutsindira. Gira hamagara. Halo, umva, aha ndi kubona hari ibibazo, abantu basigaye tutaryama, bari kurwana. Mwatugira ubutabazi mukabanza mukagera hano. Leta mukorere. Wamuhise, ariko ntabwo undeba nkubise. Waretse kuzamura ibere. Wamuhise nkakwereka. Kandi ndagukubita. Wamuhise nkakwereka, nkoraho gaturebe. Ikibazo ni uko nagukubita iwanyu bakakumbaza. Nkubita ariko turebe. Mva we, kwitonda nabireka, uhita muri munasohoka, genda, genda. I don't want peace. I want problems always. Gabanya amahane. Waretse amahane bose, waretse amahane bose. Wabaretse bose, baragufunga. Menye ko abagore bababujaga, barababuja bose. Jesus. Ni bosi. Urugabo rwakubise se? Ni bosi. Ni abangaba, ariko ni abangaba bose. Uretse nkubwire. Mwana, reka mbibabwire neza njyewe. Umugabo uteza akavuyo hano mu gikari. Arabeshya. Oya bosi, ibyo uyu mupanga yavuga ni ukuri. Bosi, nimugoroba yafashe umuntu ashaka gutema amabuye, ndawufata, dore ni uko natakwereka aho banyuze. Mu gitondo yajya amukubise ince ebyiri, noneho bwa gatatu agarutse aramukubise na murumuna we. Bosi wawe ni uwuhe? Ni iki ngiki kibishatse? Rero ni bosi wita bureti niyo yagiye. Urakubita umugore, mumukatire, mumukatire, mumukatire. Funga ugeze. Mureke. Jesus. Jesus.